Ndabashuje mu izina rya Yesu Kristo, mbifurije kugubwa neza muri Kristo. Mbaye ikaze mu kiganiro iri mfasha ry'umunsi, muri kumwe na Evangeliste Mutaruka Fulgence. Tugeze ku gice cya 210 kiri mfasha ry'umunsi. Uyu munsi turasoma ijambo dusanga mu gitabo cy'abacamanza, ibice 11, umurongo wa mbere turageza ku wa 10. Dusome, haravuga ngo: Nuko Yefuta w'Umunyegeleyadi, umunyambaraga w'intwari, kandi umwana wa Maraya, kandi Gereyadi niyo yabamubyaranye. Ariko umugore wa Gereyadi amubyarira abahungu, wamaze gukura birukana Yefuta. Baramwerurira bati: Nta mugabane ufite mu bya data, kuko uri umwana wa wundi mugore. Nuko Yefuta ahunga bene se, ahujya mu gihugu cy'Itobu aturayo. Maze Yefuta atoranya abantu b'inguguzi bakajya batera abandi. Haise iminsi myinshi Abamoni barwanya Abisiraheli. Nuko Abamoni bakirwana, abakuru b'Abagileyadi batuma kuri Yefuta ngo acikuke abe mu gihugu cy'Itobu. Bamubwira bati: Ngwino umugaba wacu, tubone uko turwana n'Abamoni. Yefuta abwira abakuru b'Abagileyadi ati: Mbese si mwe mwanyanze mukanyirukana mu bya data? Nihitumye mushaka ubu kuko mubabaye? Nuko akuru b'Abagileyadi basubiza Yefuta bati: Igitumye tuguhindukiriye ubu ni ukugira ngo tujyane tubone kurwana n'Abamoni. Nitumara gutsinda, uzabe mutware wacu, utware abatuye Gileyadi bose. Yefuta arabasubiza ati: Nimunsubize iwacu kurwana n'Abamoni, Uwiteka akabangabiza, nzaba umutware wanyu koko? Baramusubiza bati: Uwiteka umuhamye hagati yacu, nitudasohoza ibyo uvuze. Haleluya! Uyu munsi wa none nkuzaniye ijambo rifite insanganyamatsiko ivuga ngo: Haranira kugera ku butsinzi. Haranira kugera ku butsinzi. Hari ijambo nigeze kumva cyangwa se umugani uvuga ngo: Byago ntukabure, ariko ngo byago ntugahore. Cyangwa se ngo ibibi ntibigahore, ntibigahoreho, kandi ngo ibibi ntibikabure. Akenshi iyo duhuye n'ibibi mu buzima, iyo duhuye n'intambara, iyo duhuye n'ibibazo, akenshi ibibazo bijya bitwigisha, intambara zijya zitwigisha, akenshi bikatugira abo tuzaba bo mu gihe gikwiriye, bigatuma tuzagera ku byo twifuza kugeraho mu gihe gikwiriye. Ariko kandi rimwe na rimwe hariya bituma utsindwa ukarekura, hanyuma icyo wifuza kugeraho, cyangwa rimwe na rimwe bigatuma usha umugabo Imana ifite ku buzima bwawe. Rero rimwe na rimwe Umunyarwanda yavuze ngo ibyago ntibigahore cyangwa ntibikabure mu buzima. Rimwe na rimwe hari igihe biba bikenewe, Imana idufashe cyane. Izi nkuru dusomye ni z'umuntu bita Yefuta. Yari umwana wa Maraya, ise ari Gileyadi yagiye amubyarana kuri Maraya. Hanyuma akava inimwe n'abandi bana bavaga inimwe n'ubundi muri se kuri Gileyadi. Hanyuma amaze gukura avuga ati: Uyu mwana rero ntabwo tuva inimwe muri mama, ntabwo ari mwene mama. Avuga ati: Rero none ntabwo uzabona umugabane mu bya data, uko twamenye yuko uri umwana wa Maraya, uri ikinyendaro. Ngo barangije bafata icyemezo cyo kumwirukana. Hanyuma Yefuta nubwo bamwirukanye, babonye yuko abuze amahirwe, avuga ati: Ariko aracyari n'amahirwe ya kabiri. Buriya isi nikubwira yuko uri umunyabibazo, nawe ntukubere yuko uri umunyabibazo. Isi nikwereka yuko ntacyo uzageraho, nawe ntukabifate uko nguko. Reka nkubwire, isi nta mpuhwe igufitiye, ariko wigirire impuhwe. Abantu nibakwanga wikunde, abantu batakwemera wiyemere, abantu babona nta cyizere bagufitiye nabwo wigirire icyizere. Abantu ntibakakubura icyizere ngo nawe ukiburire, bakubwire ko uzapfa uri imbwa, navuga uti koko nzapfa ndi imbwa. Satani nakubwira tuzapfa nawe ugezeho, navuga uti koko nzapfa ntacyo ngezeho. Oya, ntukabyemere. Imana igufiteho umugambi ukomeye, uri umuntu ukomeye, imbere yawe ni heza. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Ngo Yefuta aragenda atoranya umutwe awutoza kurwana, ngo abantu b'inguguzi bakajya bajya kurwana bakanesha, ko bagiye kurwana bakanesha. Hanyuma Abisirayeli baza guterwa n'Abamoni, barabarwanya ku buryo bukomeye ndetse barabanesha. Bageze aho ngaho baza kumva amakuru y'uko Yefuta umwe baciye afite umutwe w'inguguzi, afite umutwe w'indwanyi uzi kurwana. Bamutuma bati: Ngwino uducikure, ngwino ucikuke, uze tujye kurwana, kandi nuturamuka tunesheje
uzadutegeka bati gwino bo mugaba wacu utiyobora tujye imbere bitewe nuko twumvishe yuko uri indwanyi twumvise yuko none mbe nubwo utari umuntu w'umumaro ubu uri umuntu w'umumaro umuntu ukomeye aravuga ati se ko mwanyanze mukanyirukana uno n'umenye yuko hari icyo nakora aravuga ati rwose turabyemera ngwino aho ngo tebuka aravuga ati hanjye wenda mukaje tukajya kurwana tukanesha bizagenda bite nimo bizagenda bite bati twebwe twebe yuko turakunesheje uza umugabo wacu uzadutwara yefuta aragaruka aza n'umutwe we bajya kurwana n'abamoni barabatikiza baranesha kuva ubwo ngubwo yefuta ahinduka umugabo wabo izina ry'imana ihabwa icyubahiro hanyuma kugera ku butsinzi ntabwo waremeye gupfira mu bibazo ntiwemere gupfira mu bukene ntiwemere gupfira mu ntambara imana igufiteho umugambi ukomeye cyane uwo yefuta inyuma ahinduka uw'umumaro ariko nyamara isi yamwerekaga yuko atari uw'umumaro izina ry'imana rihabwa icyubahiro yefuta asoza neza ajya kurwana urugamba aranesha nawe mutwe w'ingunguzi ndagira ngo nawe urebe ikibazo urimo intambara umazemo iminsi kandi urebe ubwo wamaze kwikatira wikarasa aravuga uko biri kose njyewe ntacyo maze ntacyo nageraho oya uri umuntu ukomeye imana igufiteho umugambi ukomeye cyane mu bibazo aho ngaho niho hari igisubizo mu ntambara aho ngaho